Dore ibintu wakora ukigarura umusore umukunzi wawe yari yakwanze. Ngiki kintu wakora ukamwigarurira, ariko nutabikora uzatuma ahubwo agenda burundu. Ikintu cya mbere, rekeraho kumwinginga, rekeraho kumwiruka inyuma, rekeraho kumva, bireke pe. Aho wingingiye birahagije, aho waririye birahagije. Shyiramo imbaraga zawe, nizibura nawe azatangira kwibaza se uyu muntu yabaye iki. Ikindi cya kabiri, reka kureba status ze, rekera kureba status ze, rekera kumufollowinga, urumva? Ikindi kandi, ntumublocke. Hoya, buriya gushwana n'umuntu ugahita umublocka, ubu utuma abona ko nyine yakwemeje, arabyiyemera. Hoya, wimublocka. Ikindi, gerageza usohokane n'inshuti zawe, usohoke wishimye. Umva, nubwo waba utishimye, ujye usohoka upostinge, azajya aravuga ati: "Eh, arishimye atamfite." Noneho nurangiza ujye upostinga uri kumwe n'abandi bantu harimo n'abasore, azajya aravuga ati: "Eh, bano basore ko bandeze." Cyane cyane ushake nk'umutipe mwiza muziranye, ugahita ijana dusohoke tujye kunywa agafanta, wifata agafoto ugapostinga. Nubwo wahira view akaba ari wibona wenyine, ahita avuga ati: "Eh, ko nibujije icyuki." Ikindi ari nacyo cyiza, muzi yuko ngewe njya gutera imbere byatewe n'uko nari ndi muri break up. Nari ndi muri break up, umutipe yambwiye ngo akunda abakobwa ngo bakoze, ngo badacuruza mitiyu. Umva, bituma nkora cyane. Umva mbese ahantu ngeze shana babifitemo abifitemo uruhare. Ikindi rero, gerageza wiyiteho, wambare neza, use mbese ibyo yari akuziho bihinduke. Ikindi cya nyuma, gerageza gukora utere imbere, kora cyane wowe, kora cyane, umwanya wushyire muri jimu ukore cyane. Niba wakoraga amasaha 5, ukore 10. Umwanya wiwawe kugira ngo uwumuhe, uwujye mu kazi, uwubyaze umusaruro. Uyu mutipe nabona bari, umva, nta muntu wanga ubukira bwa abakire. Rata tumenyane, tera comment niba uri umukire, ubundi wituma nimero yawe twimenyanire, abakire tumenyane. Ubwo rero niba uri umukire, nta muntu wakwanga uri umukire. Rero uyu mutipe nabona warateye imbere, akabona azaza gushake. Guys, muzi yuko umu ex wanjye ajya mfollowinga kuri TikTok, kandi yari wa muntu udashaka no kumva izina ryanjye, ariko njya ko nango naransharinga ngo aka kantu wavuze ni sawa, nanjye ni thank you, nkahita mvuga ati: "Eh, kumba aranstalkinga akajya no kundeba, nyamara dukundana nahoraga mwinginga, umva atanazi ko mbaho." So rero kora cyane, ajya kubona uri kuri televiziyo, ibindi biziza. Jya kuri YouTube channel umpe subscribe. Ni Sonjera, thank you.